Abefeso ibice ni 5 murongo wa 15. Nuko mwirinde cyane uko mugenda utagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Amen. Dushimiye Imana kandi duhaye kuba hano, Imana mwijuru y'ubutubahiro. Dushimiye itorero rya Vineyard badutumiye tukabana nabo, ubwo duheruka hano uzabaye ngombwa kuko kino giterane kizongera kandi kuba, kandi baratubwira ngo tuzaba hano tuzongera kubana nabo. Rero nagize neza, Imana mwijuru yazomugisha abayobozi kuko twakomeje kwivuga n'abakristo mwese, Imana mwijuru yazomugisha. Dushimiye kubwa abashitsi twateranye nabo baturutse muri amatorero yandi ya hano Rongayi, barevera abapastori, guturuka muri amatorero tarize navuga amazina, muzukuri mwagize neza kinico kizima kandi gikwiriye. Imana mwijuru yazomugisha mwese, abantu bose baje gutarama muri mugoroba, Imana bagire neza cyane. Haleluya. Amen. Amagambo meza kuri semeni. Haleluya. Haleluya. Musukuri amagambo mwene datavuze nayo twumvise mu gitondo, nawe aho wateraniye amagambo wumvise aya magambo neza neza ugiye mu wakayatekerezaho, aya magambo arakomeye cyane kandi watekerejeho urashobora gutera intango kuri aya magambo, kandi hari ikintu ushobora guhindukaho. Mureke ijambo ry'Imana izarivuga zaguhinduka ku kintu kimwe, byibure kimwe uguhindukeho. Imana igwezugisha kandi bagize neza. Rero ko ndabona ko ntari butinde, kuwa gatanu twageze hano tuganira ijambo ry'Imana. Teme baduhaye baratubwiye ngo ni iri jambo twasomye, Bwana Sezana bivuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera abona abamarukira, kandi ngo umwuka namara kubamarukira muzaba abagabo bo guhamya. Kandi Bibiliya yazo ngo muzahamya gusa Rongayi, muzahamya hano Rongayi n'ahandi kugeza ku isi yose. Bwana Sezana amen. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamarukira, kandi muzaba abagabo bo guhamya. Noneho tuzakuvuga impamvu 5 zatumye Yesu abwira abigishwa be ngo bazambara imbaraga, kuko bagomba guhabwa imbaraga z'umwuka wera. Tuvuga impamvu bagomba gukorera mu mbaraga, tuvuga impamvu bagomba kuba mu umwuka wera, kandi dushobora gukorera mu mbaraga utuzuye umwuka w'Imana. Ni ukuvuga ngo umunyamwuka ni umunyembaraga. Semeni. Haleluya. Turavuga impamvu ya mbere ituma dukorera mu mbaraga. Haleluya. Amen. Twarabuze ngo kugira ngo yabwiye abigishwa kugira ngo bavuge ubutumwa bwiza mu mbaraga. Ubutumwa bwose bazavuga bazabuvuge mu mbaraga. Tubandishwe. Haleluya. Haleluya. Kugira ngo ubutumwa bwose bazavuga bazabuvuge mu mbaraga, bayobowe n'imbaraga z'umwuka wera, bari mu mwuka w'Imana. Tibakabuvuge kubumenyi cyangwa se kubicyose. Yababwiye iryo jambo kugira ngo bazabuvuge bari mu mbaraga z'umwuka wera, mu mavuta y'iki y'umwuka wera w'Imana. Cyari kitu cya mbere. Turabaho icya kabiri, kandi kugira ngo babone uko bahangana n'ubwami bwa Satani. Bwana Sezana amen. Kugira ngo babone uko bahangana n'umwanzi, yababwiye kwambara imbaraga kugira ngo babone ukuntu bahangana n'umwanzi. Kandi izo mbaraga ntibohangana badafite izo mbaraga, ariko kugira ngo bahangane n'umwanzi ni ukuba buzuye imbaraga z'umwuka wera. Turavuga ngo kugira ngo duhangane na Satani ni ukuba tuzuye imbaraga z'umwuka wera. Turohangana na Satani kubw'imbaraga zisanzwe z'umubiri, turohangana na Satani kubwo wenda gufuka burya gukomeye cyangwa se ufite ibintu bimwe n'ibindi, ariko kugira ngo uhangane ni ukuba buzuye imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Amen. Jambo rya gatatu, kwari kugira ngo bahabwe imbaraga zibaneshereza isi, batume bahangana n'isi, ibintu bikomeye cyane. Haleluya. Haleluya. Nababwira kwambara imbaraga kugira ngo baneshe isi, kubera kuko ni mu buryo bukomeye cyane. Habe n'ubunyine udafite izo mbaraga dushobora kunesha isi, nta kingirizo ubufite, ni ukubaga ikije cyose Bwana Sezana kirakujana kubera kuko udafite imbaraga. Ijambo rya kane,
kwari kugira ngo babashe gukorera ibitangaza no gukiza indwara, kwari kugira ngo babashe gukora ibitangaza mu izina rya Yesu no gukiza indwara. Niyo mpamvu yababwiye ngo ambara imbaraga z'umwuka wera, icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamarwe kugira ngo babashe gukora ibitangaza mu izina rya Yesu kandi no gukiza indwara. Haleluya. Cyanyuma twaravuze ngo yarababwiye kwambara imbaraga kugira ngo bambare imbaraga z'ibitangaza zibatandukanye n'abanyamadini. Imbaraga zibatandukanye n'iki? N'abanyamadini. Bwana asifiwe sana. Tuweze bashobora gutangarira Haleluya. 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 Kugira ngo bahabwe imbaraga. Bwana asifiwe sana. Zibatandukanye n'abanyamadini. Ku munsi w'ejo, ejo kuwa gatandatu, Bwana asifiwe sana, twavuze ibintu birindwi bigaragaza umunyembaraga, ibintu bigera kuri birindwi biranga umunyembaraga, ariko tuza kuvuga ngo ibintu bitatu bisa ngo twarangije. Twavuze ibintu birindwi biranga umunyembaraga. Yesu ananipenda tena ananijali, upendo wake wote anizunguka, shikilia pindo lake na uite jina lake, yeye ni mwenye huruma atakuokoa. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Haleluya. Haleluya. Ariko uyu mugore kandi aje kubera gutekana ngiye kuvuga biro bintu. Ejo namukozeho. Uyu mugore yakoze igitangaza rero. Warugwa imyaka 12. Ariko ngo yumvise gusa agakuru ya Yesu. Ngo kwizera kwe kuramubwira ngo ninkora kugenda kwa Yesu. Ngo ndakira. Bwana siweza. Haleluya. Hari ibintu k'12 uyu mugore yari afite zatumaga ategera abandi batubari, ariko izo zose yabyitayeho. Kandi mu ntambara yagize n'intambara zabigishwa ba Yesu, agiye gukora kuri Yesu, ageze mu bandi ngo bamusubije baramubwira ngo kuranuka isazi ko zira gutumuka umeze nabi, nta burenganzira ufite bwo kugera kuri Yesu. Ariko ngo arangara bisiganye aca mu bantu ngo yinjira neza asesera ngo akora ku mwega wa Yesu. Haleluya. Twavuze ibintu birindwi bigaragaza umunyembaraga, nizo byo gusubira muri Maradangizi. Twaravuze ngo ikintu cya mbere kigaragaza umunyembaraga, umunyembaraga azahindura imigambi y'Imana. Umunyembaraga azahindura imigambi y'Imana. Sebere haleluya. Twavuze ukuntu Ezekiya Imana yamutumyeho iramubwira ngo imutumaho message iraza ngo babwire Ezekiya, yaramubwira ngo ugende utunganye inzu yawe ugiye gupfa. Yesaya agenda abwira Ezekiya ubutumwa, amaze kumubwira ubutumwa Ezekiya baraguva, amaze ngo kubwuva Ezekiya, twavuze ko Ezekiya atatoza karari. Ezekiya tiyashise intege kandi Ezekiya nta kindi kintu yakoze, ngo yaragiye yibutsa Imana ibintu, Imana ihindura imigambi. Amen. Haleluya. Imigambi Imana yawuhindura. Twaravuze ngo abanyembaraga bazabahindura imigambi y'Imana. Tugukutu Mose yagendeye Imana inama, Imana irumva tiyarimbura ubwoko bw'Imana. Umunyembaraga azahindura imigambi y'Imana. Turabona ko ufite imbaraga zingana gute, imbaraga z'ibiro bingana gute, so hindura imigambi y'Imana. Icyo Imana yagambiriye gukora ugasenga, Imana ikagihinduka ngo kuganya naka kugabera kugaba abantu barongaye baseze. Ndebeye iki kintu ndagerageza. Haleluya. Turavuga ngo ikintu kigiye kabiri, umunyembaraga azashira ubwoba kintari. Turavuga ngo umunyembaraga azashira ubwoba kintari. Haleluya. Tuvuga ngo witwa Samson ibitangaza Imana yamukoresheje. Haleluya. Haleluya. Ntabwo yagiraga yarwanye intambara n'ishira Abafilistiya kandi yarwanye intambara hagana n'ibintu bikomeye cyane, ariko yarashira ubwoba kintari, yakoze imirimo n'ibitangaza. Umunyembaraga azashira ubwoba tazagira ubwoba. Haleluya. Haleluya. Umunyembaraga azashira ubwoba. Umugabo witwa Eliya w'itishu yabwiye umwami ngo amapfa yabaye mu gihugu ni wowe n'inzu ya so mwayateye.
umunyembaraga azashira ubwoba kintare guhangara umwami ukamubwira ngo ni wowe n'inzu ya so ndagira ngo cyane ngo ni wowe n'inzu ya so ni wowe n'inzu ya nyoko kandi umutari kuwe kuri nyoko aba gusuzuguye mwatiyaba ariko ni wowe n'inzu ya so Bwana sifiwe milele. Haleluya. Umunyembaraga azashira ubwoba kintare. Twaravuze ikintu kindi. Twaravuze ngo umunyembaraga azayishurirwa amabanga y'ijuru. Haleluya. Amen. Umunyembaraga azayishurirwa amabanga y'ijuru. Tuvuga umugabo witwa Daniyeli. Daniyeli umwami ngo amaze kuzana ibikombe zo mu nzu y'Imana abinywesha vino. Haleluya. Amaze gutumira inshoreke n'abandi n'abandi bagabo murayazi ko batambuka. Noneho ngo abamaze kuza bahabanywa inzoga. Agakojo karaza ngo karandika ku gisika amagambo atatu. Umwami ngo agira ubwoba, amavi ngo arakomata. Umwami ngo biramuyobera. Ese ibibaye bigeze gute? Ahamagara ngo abanyabwenge bize, abadokiteri banyakinyana ngo badakitari n'abandi ahamagara n'abapfumu n'abandi baze bamusobanurire birabiye. Arabahamagara ngo bamaze gushika ngo birabayobera. Bikubitaho ngo bagerageza birabayobera ngo baranga Daniyeli. Haleluya. Mwami watumira Daniyeli. Daniyeli ngo arazahita mu mwami. Yari umunyagano. Ntabwo ari impunzi kugukwa. Yari umunyagano. Daniyeli araza ngo agende imbere y'umwami. Umwami aramubaza ngo se niwe Daniyeli? Daniyeli avuga ngo ni jewe. Umwami aramubaza ngo numvise bakuvuga ku mwuka w'Imana. Akumbiho. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Numvise bakuvuga ku mwuka w'Imana. Bwana sifiwe sana. Amen. Ibakutangara sio. Daniyeli we numvise ko barakuvuga gute Bwana soza ko barakuvuga gute hano rumari ko barakuvuga gute muri Nairobi numvise bakuvuga Daniyeli we ku mwuka w'Imana. Daniyeli basobanura za nyandiko zari kwisika kubera imbaraga z'Imana zari zimurimo. Naho twagarukiye n'umugoroba reka vuge bino bitubindi bitatu indagiza twicare. Umunyembaraga kino kitwa kivuze umunyembaraga arangwa n'intwaro yitwajije. Umunyembaraga ikindi kintu kiranga umunyembaraga arangwa n'intwaro yitwajije. Bimarishwe. Haleluya. Umunyembaraga arangwa n'intwaro yitwajije. Urwandiko Paulo yandikiye Efeso paja gusoma twihuti. Ibice 6 umurongo wa 13. Turagize. 6 umurongo wa 13. Urwandiko Paulo yandikiye Efeso. Umunyembaraga arangwa n'intwaro yitwajije. Ufite isiye ntwaro muri rugamba muri rugendo ni yihe ntwaro witwaje? Haleluya. Witwajije yihe ntwaro? Twarabivuze ngo muri byaravuze ngo abanzi bacu benshi bagwane ngo agakiza ngo tuzabanesha twambaye ngo iby'Imana itanga. Ese iby'Imana itanga urabifite cyo kunesha umwanzi zo guhangana. Isiye ntwaro umunyembaraga arangwa n'intwaro yitwaje. Ufite yihe ntwaro uhanganyira Satani? Ufite yihe ntwaro muri rugamba turi? Nadusomere pastor. Nagacumi na gatatu aho hantu. Bibiliya yavuze ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana. Kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Kandi murangije byose. Mubashe guhagarara mudatsinzwe. 14. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icumba gikingira igituza
mukwesi kwetu arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza nushakurikira Bwana Spesani umunyembaraga ngo n'intwaro yitwajije Bwana Spesani Bibiliya bivuze neza sisubiramo ugeze wasome ijambo rindi umunyembaraga arangwa no kwizera gusumba ibihe umunyembaraga arangwa no kwizera gusumba ibihe nadusomere kubara 14 umurongo n'8 kubara ibice 14 umurongo n'8 dire fa paste kuko kubara 14:28 umunyembaraga babwira uti Uwiteka aravuze ati ndahiye guhoraho kwanje yuko ntazabura kubagirira ibyo mwavugiye kubara 14 umurongo w'8 sorry niba Uwiteka twishimira azatujana muri icyo gihugu akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki icyakora timugomere Uwiteka kandi ntimutinye abo bagabo tuzabajya nk'imitsima Bwana Sesa umunyambaraga agira kwizera gusumba ibihe haleluya Yoshua na Kalebu bavuye gutata bari abagabo 12 ariko abandi bagabo 10 bazana ndi makuru ariko Yoshua na Kalebu baravuga ngo ni mu Uwiteka twishimiye azatujana muri icyo gihugu akiduhe kandi ari gukiza cy'amata n'ubuki ariko bari abagabo bari bavuze ngo banaki n'abagabo bakomeye cyane twabonye n'abagabo barebare cyane b'igihagararo b'ibigabo titwabashobora kandi ko twibona imbere yabo nk'amahasi kandi nabo ariko barakubatura kandi baca abantu bose intege ariko Yoshua na Kalebu abagabo bafite kwizera gusumba ibihe barangiza kure baravuga ngo ni mu Uwiteka twishimiye haleluya ni mu Uwiteka twishimiye ni mu Uwiteka ari kumwe natwe azatujana muri icyo gihugu akiduhe ari igihugu cyiza cy'amata n'ubuki kwizera gusumba ibihe haleluya mutugira kwizera azareba kure umukristo azareba kure ibitekerezo batibiga kiraniro gusa umukristo muri verande cyangwa se muri harvest n'ahandi ibitekerezo umukristo azareba kure kakunya kwikiza ukareba kure haleluya ariko abakristo batazabakura babaye nk'ibikuri ibitekerezo bazaba bameza gusa hamwe ariko mwaguke muri vision z'umurimo w'Imana Imana iraheze yishurirwa bikomeye umurimo w'Imana mwishuri ku bintu bikomeye cyane abagore mwishurirwa abagabo mwishurirwe abasore bakobwa bo mwishurirwe kuko umurimo w'Imana haleluya kwizera gusumba ibihe atukuze milele amen haleluya turangije kuri iki kintu umunyembaraga azategeka ntazahangana umunyembaraga azategeka ntahangana icyo cyo turangije umunyembaraga kurangije umunyembaraga azategeka ntazahangana nadusomere iri jambo tuza kurangiza nasome Abami ba 2:5 ibice 5:8 umunyembaraga azategeka ntazahangana Bwana Sesa ikibazo kamuyagarikira niba amape kaba ngo mwizina rya Isaba abapepo nasoke niba ikibazo cyateye mu rugo rwawe ukavuga ngo mwizina rya Isturike umunyembaraga azategeka ntazahangana haba abantu bari guhangana n'ibintu abantu uko tabaraga bafite abantu bari gusengera ikintu tugasengera ikintu kwezi kubashira amezi 2 amezi kuna kushira tugusengera ikintu nukubera ko turahanganye ntabaraga dufite ariko umunyembaraga azategeka ntazahangana ikibazo cyose bagitegeka mwizina rya Yesu kubera ko kuri umunyembaraga nadusomera ahantu turangiza ibice 5:8 Abami ba 2 nuko Eliya umuntu w'Imana yumvise ku mwami wa Isiraheli yashishimuye imyenda ye nuko Eliya yumvise Elisa wasomye Elisa nasomye Eliya nuko Elisa umuntu w'Imana yumvise ku mwami wa Isiraheli tegera amagambo yashishimuye imyenda ye amutumaho ati niki gitumye ushishimura imyenda yawe mureke ansange aramenya ko muri Isiraheli hari umuhanuzi uyu munsi aramenya ko muri Rongayi hari umuhanuzi Sameni haleluya namani bamaze kubara ibibembe umubiri ngo warabenze aya makuru murayazi ukuntu bagiye kurwana baga bitero bagazaje Rwanda bazana kare kagakobwa ngo bagashikije bakazanye amateko kari wiwe
karamugenzura akitegereza n'abana ngo gasanga n'abana ni umurwayi karagenda bakabwira nyirabuja karamubwira ngo databuja ararwaye ariko yoje iwacu yokije barasesa amagambo aragenda amagambo ranze reka narekeraho kugeza igihe ngo umwana ngo yandikiye n'abana urwandiko aramubwira ngo ngutumye umwami yatumye n'abana ihe mukegihugu toba gituma mu satani habibaba twese barishoye haleluya aramutuma bandikira urwandiko mugende urumushikiriza umwami umubwire ngo agenda gukise yirwa umwami ngo n'amani ngo afata urugendo aragenda chef de tabashoro aragenda ngo amaze kubwira ashitse umwami ngo akimubona wese aravuga ko ibi bintu ni ibiki aho sukunyendereza bayohereje n'amani ngo nije uzuweshaje cyangwa ibi bintu urabishobora haleluya ayo magambo Elisa mutu wa Mungu umukozi w'Imana Elisa bari muri cyo gihugu abahanuzi b'Imana abakozi b'Imana batari b'Imana semeni haleluya Elisa ngo ayumva amakuru Elisa batumira n'abana aravuga ngo nimunyohereze n'abana uyu munsi arabenya kuko muri Israel hari Imana bana seza amen aragenda amaze kugera kwa Elisa haleluya twavuze ngo umunyembaraga tazahangana zategeka ntabizwishibaganira yamubwira n'abana ngo je muri Yordani wibire kari durakira je muri Yordani ntabagago menshi umunyembaraga zategeka tazahangana aramubwira ngo genduje muri Yordani wibire muri Yordani incuro zimurakira n'abana ngo yaba asufisi n'abana ngo yaba atangira kwitotoma kwivumira harabatse ibi bintu nibiki uyu mugabo narakubwira ngo arambwira indi jambo rikomeye afata amaboko yibaraye aremza ku mubiri wanje wenda akore ikindi kintu none karambwira ngo ije koga muri bya biroho aya amazi mabi iwacu hari inzuzi nziza hariho za Kanani na za Mushosho na za Hehe zirazuza bibunda none karambwira ngo uje kwibira muri izi za Suwezi za hano Kayole atukuzo bile umwami ngo aramubwira ati genda ariko abashana bari beza buri gihe cyose n'uburi umujana mu buzima bwawe umujana muri mutu mwiza haleluya n'amani bamubwira inama baramubwira abashana baramubwira ati iyo agutega ikintu gikomeye tubo wakoze sigana zo kuja kwibera muri Yordani n'amani ngo yamagira aribira incuro ziri arakira umunyembaraga azategeka atazahangana haleluya twabari bagazima icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi umwuka nabamanukira muzaba abagabo kumpana uhereye Yudani n'Isamari no kugeza ku mpera y'isi bavandimwe igikenewe n'ikigendero n'ukuzura imbaraga z'Imana n'umwuka w'Imana abantu bunyi babuze umwuka w'Imana n'imbaraga z'Imana kandi twaravuze ngo birashakishwa twaravuze ngo kuva mu wawe ukava ku gitanda cyawe turavuga ngo hari abantu baza bagura imatoro yagura imatoro akayiryamaho rero imatoro igahura n'imbaho z'igitanda taragira n'umusitiri ugazuka mu ngo asenge umutega gura agafuka kakawuga agakete kagahoboka kagura kandi umwaka ukazwa shuri ukazwa shiri ariko imbaraga zirashakishwa ukava ku gitanda ukagura ifumu wawe ariko ukabwiriza kandi filmu wawe abagabo bari bazi gutaramira Imana no gushaka Imana yagazaje gukabana kabakabito kamata akaba kaza aravuye mu kiraro yashaka gatereka mu nzu umugore akajana mu rubumbiro iyo yagashiraga yarangiza umugabo agasohoka agabima haleluya amen asohoka muza kabira akaje gushaka Imana haleluya umugore wataramiye Imana neza agakorera abana biwe yamara gukorera abana badashumbira abana biwe akabatekera imboga nziza abana bakarya neza akabagaburira aho bareba abana bamara kurya neza umugore akabasasira akabaryamisha yarangiza umugore umuriro akabakupunguza agasigaramo gusa amakara gusa bene nyayibwe yamara kicara ku zibiziko akabimba haleluya amen abo ni abagabo bashaka imbaraga n'abagore bashaka imbaraga tuzozibona uriya za kikuyu tuzozibona urizaga kumuha pagasa ugenda upagasa cyane no gushakisha Imana cyane twarabuze mu bintu byose birashakishwa imbaraga zo kuzaho gusa nguzamaze Imana tizifata ku ngufu ariko haleluya twarabuze ngo imbaraga no kuzishakisha icyakora muzahabwa imbaraga umwuka w'Imana n'abaruka umwuka w'Imana ari muri ariko abantu bananiwe gusa kugira ngo bakore babawe nakantu gusa niko kwegura gusa dushakisha Imana twambara imbaraga z'Imana Imana dukoresha tugutwara amatoro yacu abe mu mbaraga amazu yacu tubanyembaraga mu mitugudu dutuyemo mutorete tubanyembaraga baza baturanga bavuye ngo ukuri irongana
hari umukozi w'Imana, irongaye hari abakozi b'Imana, irongaye ko barasenga, ariko izo mbaraga zirabuze. Dushakisha imbaraga z'Imana, tuye mu mbaraga. Abakristo no kuba mu mbaraga, zirantwari zose zakoreye mu mbaraga, natwe bidusabye no gukorera mu mbaraga. Jambo Imana tuganze. Amen. Tunavyozani upendo wako Baba umenizunguka, hatuwasilia kuliko
nitwizera tuzabona cya gihugu cyo mu ijuru kandi n'ukuru nziza ntibizatugerageza nitwizera tuzabona cya gihugu cyo mu ijuru kandi n'ukuru nziza
ndetse n'ukuri jyewe ndashimye kuko ndi kumwe na Yesu abantu abandi ibihumbi bazana imbere yawe abandi inzovu badafite kubita imbere abantu abandi ibihumbi bazana imbere yawe abandi inzovu badafite kubita imbere uzabirebesha amaso uzabiriza n'umutaka n'abandi kubana uzabirebesha amaso n'abandi kubana abandi ibihumbi bazana imbere yawe abandi inzovu bazana imbere abantu abandi ibihumbi bazana imbere yawe abandi inzovu bazana imbere uzabirebesha amaso uzabiriza n'umutaka n'abandi kubana
Wabwiye abandi ngo bagusengere kugira ngo amabuka asubire. Babwira ngo nimusengere. Nariko numva amaboko yabareki. Numva neza uyu mwana arimo nane. Ni kinyoma gusa cyasha. Ariko igahunda dukoze Imana ya Israheli hari dukoze ku Imana. Amen. Nokuri Imana ya Israheli kandi azozi wacha ari
kwigenza wenyine nta kibazo azaze kandi dusure kandi tugire ariko dataranejeje ronga y'Imana nta kindi kiza kinezeza k'ikiraka iyo dusanze k'ikiraka cy'umugore gusa uyu mwana iza samusubita k'ibindi byose ahubwo kita kuri wamwe bityo namureshe kiri kayore uyu mwana namureshe kayore nabibwiye abana namureshe ndamureha neza dataramuhanyira aramunereka neza irere kuko ari umwana w'umukobwa numvikira akakuvuga mama urakize n'ukuri aya maso Imana yabayure ibintu y'amaraso Imana ibayure utageza haleluya kasiri kazi Imana ibayure aya maso ariko datarakoze Imana Shit!
imbaraga z'Imana zikomeye cyane kandi ubuzima muri uyu mugoroba twimane Imana y'amasezerano ubuzima muri uyu turushiza amakuba kandi ubuzima wacu n'izacu udushyira mu buzima bwawe uri Imana y'amasezerano ni ukuri tuzakora cyane ibintu utarizo twibwira umana natwe Mana twimane Mana twimane izo ngizo abasirikare basonye uduhagareho Mana urakoze gukomeza neza imbaraga zawe zikomeye Ai data we ibazwa mwami mani bagirira neza asante kandi mani bafashe ukomera Imana amashi